Yes, mbahereza ikaze nanone nk'uko bisanzwe. Noneho twazanye ibikoni, amagarderobe ndetse n'amaplafond meza abereye inzu zanyu muri uyu mwaka wa 2025. Icyo usabwa ni ukureba akeza kabereye urugo rwawe cyangwa se design nziza ukwiriye gushyiraho uri kubaka, kugira ngo abaguhaye akazi bazanezerwe, nimba muri contrat yawe harimo no kwesitaramo n'ibi bikoresho byose bigiye bitandukanye. Icyo ngewe nkuhuza nacyo cyangwa se agaciro kanjye muri ibi byose ni ukuguhuza n'abatekinisiye kabuhariwe baza bakakwesitarira neza ibyo wabonye muri aya mafoto, hanyuma ukabaheza baheza. Rero muri 2025 n'intego yacu nk'Abanyarwanda. Ikindi, niyo waba uri hanze y'igihugu, master plan y'ibi bishushanyo cyangwa se decoration zabyo ndetse na design zabyo dushobora kuzikugurisha cyangwa se tukaziguhereza mu rwego rwo kugira ngo nawe iwawe hazaze hameze gutya. Reba nk'aya maplafond y'ubwenge, nyamara ushobora kuyareba gutya ukagira ngo arahenze cyane, kandi ntabwo ahenze, ni ku giciro gike cyane. Uri mu Burundi, Mozambique, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ahandi hose waba uri, ibi byose ushobora kubishyira iwawe kandi mu buryo bukoroheye, maze abazajya bagenda iwawe bakagenda birahira. Urabona ko haba hameze nk'ibwami neza neza. Ukurikije rero view wagiye ubona ahangaha, harimo izo twari tukiri kubaka, harimo izari zarangiye, harimo na projet nshyashya ahangaha. Icyo urahitamo nicyo kintu tuzakomeza kugenda tugarukaho, ndetse nzagenda nkwereka izigezweho bitewe n'umwaka tuzajya tuba turimo, ndetse bitewe n'akarere urimo nzakwereka iyo ushobora gukoresha itaguhenze, ya makeya cyane, bitewe n'amikoro yawe. Muri bino bikoni rero, ubushobozi bwose ufite bitewe na mesure z'icyo ushaka kubakisha, twakigeza iwawe mu buryo bworoshye kandi mu buryo butaguhenze cyane bitewe n'ubushobozi ufite. Uyu munsi rero ntuze guhangayikira icyo kintu kubera ko twagikemuye. Nimba rero hari icyakunyuze muri byose, ushobora kwandika muri commentaire, hanyuma muri videwo ya kabiri ndaza kuza mbahereza numéro de téléphone mushobora kwandikaho kuri WhatsApp mu rwego rwo kugira ngo tubafashe kubagezaho ibikoresho ndetse n'abakozi bazi kwesara izi design zose uri kugenda ubona. Urabona ko rero nimba ushaka kuba heza cyangwa se kudekora ibikorwa byawe kugira ngo abaguhaye akazi bazakwishimire maze barusheho kongera kuguha akandi kazi, ntuze kugenda utanditse muri comment. Ndetse kandi iyi content tuzakomeza kuyikomeza tugenda tubereka ibyiza kurushaho birenze ibyo twaberetse ku munsi wa none. Ndabashimiye rero, mukomeze kugenda mureba iyi video ndetse munahitamo. Nk'iki gikoni ntabwo gihenze cyane, ntabwo gihenze cyane, kandi ni ku mafaranga makeya cyane, wumve ko utayabura ubushobozi bwose waba ufite. Hanyuma rero izi ni plafond z'insirimu cyane, murabibona zimeze neza, zisitayemo amatara meza. Ibi byose rero ni mwe byagenewe. Reka mbabwire ngo mukomeze kwenjoyinga ino videwo, hanyuma niza kurangira wabonyemo akantu keza cyane wakunze, ndaza kugufasha kukakugezaho kandi mu buryo bworoshye. 2025, paradizo isi yacu.